Byose nanabiretse. He, iryo jambo twese akenshi turarivuga, hahandi ugera ukavuga ati: "Ubundi ibintu byose uwabireka nkanabivamo, ko aribyo byaba ari sawa." Cyane cyane ibyo bintu bibaho. This is a very common phrase Iryo ni ijambo risanzwe kuri twese. when they think it's no longer worth continuing to fight for something. Iryo ni ijambo ritubaho twese, ngo iyo twumva ko ikintu twaharaniraga cyangwa se twashaka kurwanirira, twumva twacitse intege, ntabwo tutageze, ariko bitari kugenda bicamo. Whether it's a personal Yaba ari za ndoto z'ubuzima bwawe, bimwe wifuza ati: "Nzagera kuri ibi mu buzima bwanjye, nzagera kuri ibi," none ukagera ukabicika intege ati: "Ubundi wabishingukamo nkabireka." a marriage, Yaba ari bya bindi uri kurwanirira urugo rwawe, uvuga ati: "Reka urugo rwanjye nkomeze ndurwanirire, wenda bizagera bigende neza," ukagera ukavuga ati: "Ubundi reka nanabivemo byose." a job opportunity, Yaba ari amahirwe y'akazi, wowe udepoza ahantu byanga, ujya ahandi byanga, ukavuga ati: "Ubundi ibintu ndanabiretse," ati iryo jambo riri kuvuga ngo: "Byose ngiye kubishingukamo, nibwo bizamera neza." And many people Abantu benshi giving up and letting birangira bacitse intege, bakarekera gukomeza guhatana mu buzima bwabo, wa mwuka wo guhatana no kuvuga ati: "Ikintu reka ngiharanire," bakageraho bagacika intege. because they think it's too difficult. Kubera ko bumva ko icyo kintu kigoye kukigeraho. Easiest way out, Uburyo bwiza bwo kubisohokamo ibyo bintu, give up on everything. bakumva ko ari ukubivamo nyine byose, bakajya ahandi hantu, ibyo bintu bakabireka. But if we look at the promises, Ariko iyo turebye ku masezerano Imana yagiye iduha muri Bibiliya, realize that this phrase nibwo tubona ko iryo jambo is our life. ahubwo ari ijambo rikerereza ubuzima bwacu. Bivuze ngo ibi bintu ngo mbaye mbiretse mbivuyemo, uba ugiye gukerereza ubuzima bwawe, kandi wenda haburaga gato ngo ibyo bintu wifuza kubigereho. Look at what the Lord is telling you, Reba icyo Imana ikubwira uyu munsi. not commanded you. Be strong and courageous. Imana iravuga muri Yosuwa 1:9 ngo: "Ese sinagutegetse?" Niko Imana ivuga, ntabwo ari ibyo yadusabye. "Ese sinabategetse uko mugomba gukomera kandi mukagira umurava?" Ni itegeko Imana yaduhaye, ntabwo ari ibintu yatwingingiye. Yosuwa 1 umurongo wa 9: "Sinabategetse ngo mukomere kandi mugire umurava?" Ibintu byo gucika intege ni ububwa. Ibyo bintu ntabwo Imana yigeze bidutegeka, ni ibiva kuri Sekibi. Ucitse intege uti? Do not be afraid. Ntugire ubwoba cyangwa ucika intege. Iryo ni itegeko ry'Imana nyiri kugusomera, ntabwo ari njye uri kugutegeka. For the Lord your God will be with you where Kuko Imana yawe ariyo njyewe nzabana nawe aho uzajya hose. He! Wumvishe? Ariko aho uzajya hose, ni ukuvuga ngo aho uzajya hose, yaba ari muri ibyo bintu byanze, byaba ari he hose, ngo Imana izajya igendana nawe. Na buri ubona ngo byanze, muba muri kumwe. Glory to God. Reka icyubahiro none twongere tuvuge ngo kibe icy'Imana. I believe the Lord is Nizera ko Imana to keep going today.